nk'uko mwabisabye rero. Uyu munsi ngiye kubigisha uburyo ushobora gukura amabara y'umukara yaba ku ijosi, ku nkokora, mu kwaha, ku mavi y'ibirenge byawe cyangwa ku nkonjo z'intoki n'iz'ibirenge bitewe n'amavuta runaka wisize n'ibindi, cyangwa se birashoboka ko byizana. Nta kintu gitera isoni nko kugenda mu muhanda umuntu akabona ufite ijosi risa umukara kandi ahandi hose ukeye umeze nk'umuntu ufite imbyiro. Ariko uyu munsi ndakwigisha uburyo ushobora kubikuraho ukoresheje ibikoresho ufite mu rugo. Uburyo bwa mbere, ushobora kwifashisha Colgate. Aha ngaha biragusaba gufata Colgate isanzwe cyangwa se umuti w'amenyo ukawushyira mu kantu k'akaboro gafunguye cyangwa se akandi kantu waba ufite uri bubashe kuvangiramo. Hanyuma utegure n'indimu, ufate indimu nk'igice uzugikamurire muri iyo Colgate aho washyize umuti w'amenyo wawe, nurangiza ubivange. Nibimara kunoga bifashe ibara runaka bimeze nk'ibikweduka ukabona ko ari ibintu koko bisukika kubera ya ndimu, urafata akandi kantu ku ruhande usikemo inyanya nazo zingana na ya Colgate n'indimu wateguye. Nurangiza uraza kubivanga noneho byombi. Numara kubivanga urajya ufata utuyiko tubiri ubanze udushyire hahandi ku ruhu rwawe haje ikintu cy'ikibara, udusige ku ruhu witonze, ukube. Numara gukuba ukarabe n'amazi bisanzwe cyangwa se uhanaguza agatambaro k'umutsi. Ubu ni uburyo bwa mbere ushobora kwifashisha ukagabanya ikibara cy'umukara kiri ku ijosi, mu kwaha se, ku nkokora, ku mavi yawe cyangwa ku nkonjo z'intoki niba ari ahantu runaka hari ikibara cy'umukara cyanze kuhava. Uburyo bwa kabiri, ushobora kwifashisha umunyu n'indimu n'ikawa, amazi ndetse na baking soda cyangwa se bicarbonate de soude. Ibi rero uko ubikora, ubanza ugafata ikawa ukayivangamo amazi, warangiza ugafata wa munyu ugashyiramo ya ndimu ubundi ukabivanga. Ibi iyo ubivanze bikora ikintu cy'ikivange kiremereye, nicyo ufata ukajya ugenda usiga hahandi hari ibara ry'umukara. Ushobora no kwifashisha cya gice cy'indimu cyasigaye ukaba aricyo ugenda ukubisha cyangwa se uburoso busanzwe nk'ubu twifashisha iyo dusiga makiyaje, ugasiga ku ijosi ukabirekeraho byibuze nk'iminota 10. Nyuma y'iminota 10 ufata agatambaro koroshye ukagahanaguzaho bya bindi. Iyo ubonye ibara ridahindutse cyangwa se cya kibara kitagabanutseho, urongera ugasigaho kushe ya kabiri. Ibuka bikora byibuze buri munsi ku buryo nyuma y'icyumweru ibi bihita biguhereza impinduka kuri cya kibara cyanze kugushiraho. Ubundi buryo wakuraho ibara ry'umukara yaba ku ntoki, ku birenge, mu kwaha cyangwa se ku nkokora ndetse no mu ijosi, nanone wakwifashisha Colgate. Ufata Colgate ukayivanga n'amavuta ya coconut agaragara mu mafarumasi ndetse no mu masupermarket atandukanye. Aya mavuta na Colgate urabivanga, wamara kubivanga neza ugashyiramo na baking soda utuyiko tubiri cyangwa kamwe bitewe n'aho ugiye gusiga uko hangana. Iyo umaze gukora urwo ruvange, ufata noneho indimu ku ruhande n'umunyu, ugafata indimu ukayikoza muri wa munyu, ukabanza gukoresha iyo ndimu ukaba ariyo ukubisha hahandi hari ikibara. Nyuma y'iminota nk'icumi ubikuraho, warangiza ugafata none uruvange rwa Colgate na coconut na baking soda, ubundi warangiza nabyo ukabisigaho indi minota 10 ukabona gukaraba aho hantu. Uru ruvange uko bikora buri munsi niko cya kibara kigenda gishiraho. Niba wari ufite ikibazo rero cy'uko wazanye inkonjo z'umukara kubera amavuta runaka wisize, cyangwa se waba ufite ijosi risa umukara, tutibagiwe ko hari abantu bagira aho amatako yombi ahurira habaye umukara, uru ruvange rwagufasha ikibagirana ku buryo utazongera kugira ipfunwe na rimwe. Ngubu uburyo rero bugera muri butatu uyu munsi twa twaguhitiyemo ushobora kugufasha kuba wahangana n'ikibara cy'umukara cyaba kiri ku gace gatandukanye kariko kose ku ruhu rwawe. Niba hari icyo wifuza ko tuzakugezaho ubutaha, watumenyesha. Ntiwibagirwe gusangiza inshuti zawe iyi video ndetse no kutwandikira muri comments kugira ngo tubashe kumenya ibyo mwifuza nabyo tubibategurireho.